Kada yahuye mu nyine nibahuhemo buriya bashyiramo cya cyuma bagahuha bahuha mu ngufu yagiye kugenda polipoli kandi koko yatwaye hano hari ishusho ryiza kubera hano mfite ishusho ryiza cyane hano hari ishusho ryiza ndi kuri moto magende mu by'ukuri biteye ngenda ndeba ukuntu bimeze mu mihanda za bisida n'ukuntu bagenda bahuhamo. Hano tugeze Beretwari ku Gisozi. Uyu ni umujyi wa Beretwari. Uyu wose ni Beretwari. Beretwari. Aho ni Beretwari. Ni hale. Tugiye mu mudugudu wa Mugoboka. Hano ni mu Mugoboka. Aho tugiye Ruhango. Tugiye muri Ruhango. Pana Ruhango ya Gitaramo. Tugiye muri Ruhango ya hano Kacyiru. Ya Kacyiru. Akagari ka Ruhango. Kacyiru. Ku Gisozi.
akarere ka nyibutsa ka Gasabo. Hano ziri muri Gasabo, yego hano muri Gisozi muri Gasabo. Reka suma hano ni muri Sawamuga. Aya ahatari yaririmbye kandi kuko ni Gasabo. Turere umunani Kigali birashyushye, Kigali biracika, Kigali ni umuriro. Gasabo, Nyarugenge. Gasabo ni iki? Kicukiro. Nyarugenge igendwa n'abayizi. Gasabo ni Gisabo. Ino karitsiye abantu bahatuye ni abakene, ntabwo bazi kaburimbo. Ngwiki aha tugeze, turacyari heza, barenze ku Musezero, tugeze ku Muramutso. Ni umudugudu wa Muramutso, abo ngo ni urukumpfunyikira. Kuko nahazi nawe urukumpfunyikira. Twarenze ku mudugudu wa Musezero, twerekeje ku ruhande rwa Muramutso. Uri kumpfunyikira zamuraye. Ni umuriro ari umunsi ni ku Cyumweru ngo kigaragara. Iyi ni imihanda yo muri karitsiye itagira kaburimbo. Umunani mu ntoki kuri fone ubanza ari urimo kagise. Tureba kuri telefone. Dore umugisha kabisa, umugisha sha mugiye hano mugira ubona neza bya ndabuza moto nayo ayiruka ndabona. Kuri sitasiyo Murezi, tuje ku mudugudu wa Ruhango, mu kagari ka Ruhango. Ka Muhango. Eko kagari ni aka Muhango kweli. Agatiro kukumva hagati nabo amase bari gukata.
so twari tugeze ahantu twari tugiye hano ko batakoze se.
C10. Twagiye mwe igitondo ariko ntabwo byari kuba cyari nko ku mugoroba. Baraba babyutse bajya mu kazi baracyari kare kabisa. Ariko nimugoroba ho umva gutega imodoka aba ari ikibazo. Wihuta ntiwayitega. Saa mbiri abahuzi kada rero murambutiyaje niwe ukunda moto mugenda mwisodeka no mu tuyira tw'abagenzi umugenzi ahita yimuka eto muhita mutwimura neza kongera kuvuga ngo dufite akayira k'abagenzi. Lando kwa Lando. amaduka yagifunze yose mu gitondo wagira ngo ntiyababa ntababona
you.
ubuse wa mugani igitoki kirahenda pe ntabwo cyaba bihenda oya n'ijana ndabona wakibona kabisa ni ibitoki gusa iwacu byabonetse muze simbe nanjye ibigori ariko naho biraheka ibitoki mbonye ariyo bora
Rwamagana sha. Iyi se ni kampani ya Kotarave rwa muremure cyane kandi ukamusumba. Urumva ibyo bintu ari byo mwana, ko ntarebye uburyo ndafata imbere gute. Nshaka gufata imbere ari kuransinga wa Kigali. Rwamagana gumengamye wahita yafata gute yiprekerisi iyi Rwamagana. Witwa Gasongo se? Oya, witwa Gasongo. Umuntu muremure bamwita Gasongo. Oya, niko babita. Umuntu w'inzobe akitwa Kazungu. Umurozi akitwa umurozi. Umuntu ucuruza butike w'inzobe bakamwita murokore. Turi Rwamagana. Kuki bahita Rwamagana se? Abaya. Urumva ukuntu ntuburiye mwana. Yaranga ngo nuko habaga inka nyinshi. Rwamagana ngo nuko iriya ni isoko rishyashya barimo kubaka, niryo bagiye kwimuriramo abacuruzi barimo na DJ Crew. Ni Rwamagana mu mujyi rwagati pe. Rwamagana ya Rwamagana Buswahili ni wa Buswahili. Ako hano Buswahili ni se ngo nta mugeni wawe ndi gutara gutira. Naho abona akagari Kacanya. Uriya ni umusigiti wa Buswahili. Hano niho muri Buswahili mubabisha kuri abaswahili mubabisha kuri aho rero saha cyane hepfo naho nyine. Hano ngeze bahita kwa Braza Rwamagana. Hano bahita kwa Braza Rwamagana sha. Ahangaha ni Rwamagana rero. Nkaba mvuye mu kimodoka nkangeze Rwamagana. Dore nahambaje. Iyo ngiye Rwamagana kenshi mbanze mu nzu. Inzu urayibona? Inzu rero. Iyi nzu niyo kwa Blaza, bamwita Blaza. Ni umusitari Rwamagana acuruza inkweto mu mujyi. Ubundi ushaka space nziza, ushaka inkweto z'abana, ushaka inkweto z'abamama, ushaka mbega ibintu byiza byo kwambara uhereye hasi, bamwita Blaza. Blaza niwe isoko rya Rwamagana wenyine kandi inkweto nziza. Bari kumwe n'umudamu we by the way. Kuri umudamu nawe wumva acuruza abadamu
buraza we urumva ko ni garafure wa DJ Crew, garafure w'icyamamare. Buraza rero acuruza inkweto mu mujyi i Rwamagana, mu isoko ry'i Rwamagana. Niho acuruza inkweto. Ubu hano niho yibera, hano niwe muramaze kubagesha n'umunaza. Yaje kwitura i Rwamagana, urabona ko aratuye kwera, ameze neza cyane, nta kibazo ashaka kwiteza na kimwe. Nanjye rero nka crew mba naje kumusura, nakatuye kuri kaburimbo.